yakundaga kogosha nta ncakwahugira tubizi ko nta ncakwahugira ngo byibuze abari kukogosha tubare yuko ari cyo kintu cyonyine uri kugenda oya nibyo byo kogosha ncakwaha tubikuremo turirengagize nta none niriya nyana yimbwa iranye na yimbwa ngo ni plato irifatira anika plato plato Ntacakwahugira tubizi ko ntacakwahugira
bare yuko ari cyo kintu cyongere kugendera ngo tujye neza yuko mu ijuru nta kintu na kimwe kiriyo ibyo tuzabona byose ni ibyo amaso yacu tugeze abona kuri maso ndakwinginze ndakwinginze mama umutwaraga nta mirimo iriyo ngo azajya guhinga none batugumishe muri buno buzima turimo turababaza none n'iriya nyana yimbwa nta nyana yimbwa ngo ni purato irifatira iranika ubu se kuba mbayeho gutyo buno buzima bwimbaye iki buno buzima se bimaze iki buno buzima hari ikintu buri kumwe nta gahinda n'akababaro bwawe nawe ariko ndakwinginze ugabanyirize umujinya kuko mufasha ntamwibyo Mana ndakwinginze mbabarira mbabarira oya navugaga n'iki buraga oya mana ndakwinginze oya byo kumwicaho byo kumwica ndakwinginze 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 oya kumwicaho ntabwo nabatsinze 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 nibyo kumwogosha icyapa turengagize ntazugira mana uri imana nta nubwo tuzi Okay, they're going to tell you about it. Yes, they're going to tell you about it.
Kugira ngo tuze kuza gushwana kugera mu muvandimwe yicuza.
impano ubu ngubu reka ngiye ubwanjye ngiye ubyikorera Ndicana nawe.